Byiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira inzu ikoreramo ikinyamakuru Imvaho Nshya mu mujyi wa Kigali yafashwe n'inkongi y'umuriro aho yibasiye ibiro bikoreramo abayobozi bakuru b'iki kinyamakuru naho mu karere ka Gasabo umurenge wa Gatsata aho inzu isanzwe ikoreramo imodoka yahira konguka bitewe n'inkongi y'umuriro turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda aho polisi ya Uganda yemeje ko abantu 13 baruhamye mu mugezi wa Nili bari mu bwato harokokamo abantu bane gusa reka tubahe ikaze makuru yacu ku buryo burambuye mu byo kugezwaho nanjye Marie Parnier y'inkuru ndetse na Yves Iradukunda uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma aho mbibutsa ko aya makuru ushobora kuyakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube nanone kandi ushobora gutsinda mu nzu zireto ukanze akanyenyeri magana 40 urwego cyangwa se ugasura urubuga inzu zireto akadomo rwa hanyuma ugakurikiza amabwiriza amakuru yacu yo ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho inzu ikoreramo ikinyamakuru Imvaho Nshya mu mujyi wa Kigali yafashwe n'inkongi y'umuriro yibasiye ibiro bikoreramo abayobozi bakuru b'ikinyamakuru aho amakuru avuga ko inkongi yafashe bimwe mu bice by'ibiro by'abayobozi bakoreramo kandi ko nta bintu byinshi byigeze byangirika inyubako iherereye Gikondo mu karere ka Kicukiro hasanzwe habera imurika mpuzamahanga hazwi nka Expo Groundi amakuru avuga ko inyubako ifashwe n'inkongi y'umuriro mu gihe Imvaho Nshya yiteguraga kwimukamo. Dukomeje n'amakuru yacu tukomereze mu karere ka Gasabo umurenge wa Gatsata aho inzu isanzwe ikoreramo imodoka yahiye igakongoka bitera inkongi y'umuriro aho n'izindi modoka zigera kuri 3 zahise zifatwa nazo zigashya zigakongoka Remy Ngabonziza. Ikibazo twagize ni uko ubutabazi waje kudutabara n'ubundi ibintu bisa nk'ibirangiye. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gatsata nibwaga ni saa 5 z'amanywa zo kuri uyu wa kabiri inyubako isanzwe ikorerwamo ubukanishi bw'imodoka izwi nk'icyerekezo zimwe mu modoka zari ziri muri inyubako zaje gufatwa nk'inkongi y'umuriro zirashya zirakongoka bamwe mu basanzwe bakorera akazi kabo ka buri munsi muri iyi nyubako bakaba badusobanuriye uko inkongi yatangiye n'icyaba cyayiteye ni ukuvanga imodoka bayikoraga bamaze kuyikora hajemo ikintu cyasirikwa mu modoka nicyo kibazo cyabashe gutera iyo nkongi y'umuriro zafashwe n'isinga ni imodoka 3 zonyine byahiye nyine nubibona tangiye byakagaki nta n'iminota 30 ishize bakomeza bagaragaza yuko iyo ubutabazi buza kubonekera igihe ngo izi modoka zitari gushya zikongoke baza batinze mwebwe budukorera ubuvugizi kugira ngo bajye bari hafi bari update baza batinze ibintu byarangiye n'ubundi nta kintu ndabaje gukebura n'ubundi babyarangiye n'ese ko babaje n'ubundi ibintu byari nk'aho byarangiye n'ubundi babyangisaba byangiritse nyine bo bakubye kujya batabarira ku gihe ibintu bikimara kuba nyine bagahita batabarira ku gihe hakiri kare ibintu bitarangirika cyane batinze iyo badatinda byari kuba byatunganye batinze rero bajye baza bategura imodoka zizashya cyane abantu bashye rimwe na rimwe nyine ubutabazi ntibutaboneka ihombo biziyongera ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twashatse kuvugisha polisi y'u Rwanda ku kijyanye n'ubu butabazi aba baturage basaba ko bwakagombye kujya bubonekera igihe ntibyadushobokera gusa iyo biza kudushobokera twari kubabaza icyo baba bagiye gukora kugira ngo bashobore kuzajya batabarira igihe Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gatsata. Makuru yacu tuyakomereze hanze y'u Rwanda aho tujye kwihera mu gihugu cya Uganda aho polisi ya Uganda yemeje ko abantu 13 baruhamye mu mugezi wa Nili bari mu bwato harokokamo abantu bane gusa impanuka yamenyekanye mu rukiko rwo ku munsi w'ejo aho polisi ivuga ko mu ijoro ryo kuwa 9 Nyakanga abakozi bo mu mushinga wo gukora amavuta y'amamesa muri Maruzi bagiye gushaka akazi mu karere ka Masindi kuko batari bari guhembwa n'abahinde bakoreraga ubwo bageze ku manzi
abagenzi basanze ubwato bunini butarimo gukora ngo bahitamo gufata ubwato butoya ngo bambuke bagire I Masindi ku cyambo abarokotse rero ngo bahise bajyanwa mu bitaro polisi yasabye abaturage kwirinda gukora ingendo zigoranye bajya gushaka akazi ahandi ngo kuko zishobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga Dukomeje no hanze y'u Rwanda isesengura ry'ubutasi bwa Leta z'Ubumwe za Amerika bwagaragaje ko Iran yabayihagaritse iby'icukurwa ry'intwaro kirimbuzi ariko yongereyeho ibikorwa bishobora kuyifasha kuzazikora ibyavumbuwe muri iryo sesengura byatangajwe kuri uyu wa mbere ushize bivugwa ko rero Iran yatangiye kongera ubushobozi bwayo mu gukora intwaro kirimbuzi kuva muri 2020 ariko kugeza ubu yabaye ibihagaritse ibyo rero byuzanwa n'indi isuzuma ryakozwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bijyanye na programme ya Iran ijyanye n'iby'intwaro kirimbuzi nubwo benshi mu bagize inteko ishinga amategeko bashidikanya kuri iki cyemezo ubutegetsi bwa Joe Biden nubwo yemeza gusubira amasezerano muri 2015 Amerika ifitanye na Iran ku bijyanye no guhagarika ikorwa ry'intwaro kirimbuzi uhereye igihe yatangiriye inshingano zayo ubutasi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi bagaragaje ko umugambi wa Iran wo gukora misile balistike ukomeje kubangamira cyane ibihugu byo mu burasirazuba bwo hagati nkuko menyere makuru yacu kuri izi saa tubagezaho imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka uyu munsi akaba ari tariki ya 11 Nyakanga akaba ari umunsi w'ijana na 195 mu minsi igizeho umwaka akaba asigaye iminsi ingana n'ijana na 47 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 ube wagera ku musozo imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka umwaka w'1848 hafunguwe inzira ya gari ya moshi yahitwa Waterloo mu mujyi wa London mu Bwongereza mwaka 1842 Abongereza batangiye kugaba ibitero ku mujyi wa Alexandria mu Misiri mu ntambara yahuje Abongereza n'Abanyamisiri mwaka 1889 muri Mexique hashinzwe umujyi wa Tijuana mwaka 1921 ingabo za Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviet Red Army zigaruriye Mongolia zihatsimbura izizwi nka White Army mwaka 1963 hatangiye ibibazo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo byavutse nyuma yaho intara ya Katanga yiyomoye kuri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Dukomereza amakuru yacu mu karere ka Gasabo aho inkongi y'umuriro yibasira agakiriro ka Zindiro karacyakarakunguka aho bikekwa ko ngo inkongi y'umuriro yabatewe n'umuriro w'amashanyarazi Ndahiro Valence Papi Teka yuri yanjye afite agaciro ka miliyoni 35 ariko mu by'ukuri byose byahiye nta kintu nabashije kuramura nuko byagenze ubuvugizi twasaba simbizi leta nayo iri kubireba hari icyo kudufasha yadufasha iyi nkongi yibasiye aka gakiriro kari gaherereye mu mudugudu wa Matwari mu kagari ka Masoro mu murenge wa Ndera abaturage bavuga ko yatangiye hagana ku isa 8:50 zisaga z'igicuku ngo bagahera ko batabaza polisi kugira ngo ibe yabasha kuza guhosha iyi nkongi ariko bakavuga ko icyaba cyateye iyi nkongi ku ruhande rwabo ngo bigiteje urujijo twaganiriye n'iyabivuze Dieudonné umwe mu bari bafite ibikorwa byo gucuruza restaurant ndetse akaba ari naho yari atuye adutangariza uko iyi nkongi byagenze nari maze icyumweru nimukiyemo n'umuryango wanjye kuko ariho hafi y'akazi kanjye yacuruzagamo restaurant rero mu masaha akuze nko mu masaha 8:58 n'umunani gutyo saa hafi saa 8:50 nibwo twari turyamye tugiye kumva cumba icyokere kiraje twamenye ibibaye kuko nari ndimo njye n'umuryango wanjye w'abana batatu na madamu nibwo nahise ko njyuka ndakingura nirukanka mbasha guca umuryango wo ku gikoni
nkuciye nsanga nta muriro urimo ariko ndebye hakurya hepfo munsi mu kabande mbona hari guturuka nk'umuriro mwinshi cyane bwo guhita nkiza umuryango n'abana ndabasohora hanze maze kubasohora inkongi kuko yirukankaga cyane umuriro wahise ufata ahantu hose twari turyamye n'ibiryamirwa byose na matera nta kintu nabashije gusohokana nuko byagenze muri ayo masaha inkongi nyirizina yahise ikomerezaho kuva iyo saa cyenda n'umunota umwe nibwo nahamagaraga kuri polisi baje kumfata mu masaha cyenda n'iminota hafi 15-17 gutyo nibwo batwakiriye babasha kujya bakora ubutabazi bwihuse hari ikintu mukeka cyaba cyateye inkongi ntago turamenya neza icyateye inkongi turamenya neza naho yaturutse aka gakiriro kibasiwe kagashya kagakongoka bamwe mu bahakoreraga barimo kurira yo kwareka ngo bitewe nuko batari bafite ubwishingizi bw'inkongi barasaba ubufasha ngo kuko iyi nkongi ibasize iheruheru keka yari yanjye rifite agaciro ka miliyoni 35 ariko mu by'ukuri byose byahiye nta kintu nabashije kuramura nuko byagenze cyo dukeka cyaba cyateye inkongi ntacyo ntabwo nta makuru turamenya gusa abazamu batubwiye ko bishobora kuba byatewe na sirikwi yaturutse mu gakinjiro k'imbaho nyine aho basaturaga imbaho bacuruza n'imbaho ibintu nk'ibyo ngibyo by'intebe ni hari ubwishingizi bw'inkongi mwari mufite ku buryo asanze ari kigiye kubafasha oya ntabwo abaturage bavuga ko kuba muri kano gakiriro kacuruzwagamo amagaze mu bice bitandukanye ari kimwe mu byateje umurindi y'inkongi bagasaba ko hakagombye gushakwa agace kihariye kaje gacururizwamo amagaze ngo kuko bimaze kugaragara ko nazo zigira uruhare mu gucucura abaturage gaze zakagombye kugira ahantu zicururizwa hazi kubera yuko na hariya hasigaye ni ukubera yuko nta gaze zari zirimo kandi nka hariya hari gaze na kenkayori zari zihari urumva rero kuzimya ahantu hari gaze na kenkayori ni ibintu bitoroshye ayo ho byafatiwe na ziriya mashini zose zikagenda zishya hakaba hari ahantu hangana gutya hose amagaze araturika iyo aturitse umuriro urasandara ukagera henshi hatagombaga no kugerwa rero umuriro kuba amagaze yaturitse byari ngombwa kugira ngo umuriro ugere hose kandi vuba rero yaba byiza icyifuzo amagaze agiye acururizwa ahantu habugenewe ndetse bakashyira na za kizimyamwoto zaho by'umwihariko nk'uko tuzi amasitasiyo agiye ameze tuzi neza ko amasitasiyo ahantu ari haba hari ahantu hari danje rero gufata amagaze nk'aya ukayashyira mu bikoresho nk'ibi ngibi by'ibiti n'imbaho nabyo ni icyitonderwa byajya byitabwaho gaze zo zatukaga nyine nk'ibisasu cyane zigenda zikongeza ahandi hatafashwe nizo zagiye zikongeza amakuru y'iyi nkongi yongeye gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi y'u rwanda CP John Bosco Kabera ahashimangira ko polisi yatabaye bwangu bagahosha iyi nkongi yaje bigaragara ko kugeza ubu yaturutse ku muriro mwinshi waje ukanyura uri muri konteri ugatwika rero ibintu biri aho ngaho icyo ni kimwe ni uko rero ba polisi yabimenye ubu ngubu ikaba imaze kuza ibirengera ngo birimo kurangira icya kabiri ni uko nta muntu wakomerekeye nta n'umwe wasize ubuzima icya gatatu ni uko nta ibintu byahiriyemo byose biracyabarurwa kubera yuko hari ibikorwa bikigira bigisuzumwa icyo mwarimu wabuze kindi kijyanye n'umuvuga kijyanye n'ubutumwa twatanga ni uko ikigaragara ni uko hariya nta bwishingizi abacuruzi cyangwa bakoreraga bari bafite n'ibintu byabo bitishingiwe buriya rero biba bivamo igihombo gikomeye cyane turabagira inama abantu bose baba bakora biriya bintu cyangwa se n'ibindi bakora ko bagomba gufata ubwishingizi bw'inkongi y'umuriro ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo wungirije Bwana Mudaheranwa Regis yadutangarije ko abagiriye igihombo muri iyi nkongi hari icyo baba bagiye gufashwa ni ukubanza tukamenyereza tukamenya ngo hakenewe iki kingana gite hanyuma tukareba uko cyaboneka ariko cyane cyane harimo n'aho bakongera gukorera kubera yuko bafite koperative yari mu porosesi zo guhabwa ubuzima gatozi ni ukuza gushaka ahantu ho baza kuba bari kugira ngo be kuguma bari aho ngaho gusa kandi bari bafite ikintu kibatunze umunsi ku munsi ese kuri uyu muryango wari utuye muri aka gakiriro kuri ubu usigaye iheruheru waba ugiye gufashwa iki twavuga ko twamuha udukoresho tw'ibanze ibyo byose aho yavuye afite aho yabaga
agasubirayo ariko yaba ashaka kuguma inanga agakodesha nkuko yakodeshaga akajya gushaka ahantu hakodesha. Ikibazo cy'udukiriro twibasirwa n'inkongi mu kutuzimya bikagorana bitewe n'uko nabo bashishikariza kwishakira ibikoresho by'ibanze bihosha inkongi nyamara bakabirenza ingoyi. Ntabwo ari bwo bwa mbere cyumvikanye hano mu itangazamakuru kuko henshi hagenda hashya ariko kuzimya bikaba ikibazo cy'ingutu. Ikindi bikaba bikigoranye cyane mu gihe bashishikarizwa gushaka ubwishingizi bw'inkongi ariko ukaba usanga ari nko kumena amazi ku rutare. Hari icyo bamwe mu baturage bavuga ko ubuyobozi bugifite umukoro ukomeye cyane ngo kuko akenshi abibasirwa n'inkongi basigara baririra mu myotsi kandi mu gihe bakabaye bafashe ubwishingizi bw'inkongi byibura hagira amarira bahozwa. BTN TV mu murenge wa Ndera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Bashimye mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV. Nshimira cyane Yves Iradukunda uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho ngewe ndi Marie Parnier Nkuru. Mugire ibihe byiza.